ntaragera mu rugo. Oya se kandi ngaruke none hamwa. Oya ntago najya sibo. Dore ubu dufite nka saa moya za mu gitondo. Mbora mbyuka nsambana mbyirirwe nanarabirare bumwa. Ntago nagaruka. Wamfashe nkaho nta bwenge ngiramwa. Ntagufashije ndazinduka. Ndaza tugira turagira. Isaha imwe ngaruke mwa. Yashaka undi nge nimugora nazo no kwishakira umudamu yo kuri Rwanda biruka inyuma amajipo ndaza kubivamo nazo. Reka nze ari umuru mamagariyemo ndakubwira. Yego mukasha. Kubira cyane. Turaburanye. Umeze ute? Naguteye indamwa. Hari umaze imyaka 2 wowe inshuro 3 ngo nguteye nta n'isoni. Uzashakira ahandi ngewe ntago bishoboka uzanabaza. Ahubwo ushakugeye birantwara afite. Kundega. Uretse gato nitabe shaho bari kumpamagara. Yemwe tuzayitekera abana. Oya ntago ndakaye nuko. Ntago ndakaye. Umeze ute? Nanjye ndaho ndakomeye buhoro ariko ndagukumbuye rero. Ndagukumbuye cyane mwana. Nkaza reka nze ndi burare. Inze ndare. Oya. Yo gura mfite gahunda mwa. Ako byakunda. Bitenza. Wabimbwiye se shaho no ku telefone ko nakibaza. Naguteye indamwa. Hose kandi. Kanyambyaye 2 mwana. Ntabyo ndamesa ntabyo nashakaga nangerega noze ntabyo nateguye. Ntabyo message. Tugushaka umudamu mana yawe. Nkomeza nk'isambanira. Ndetse ngiye nabishaka geriga nawe nuko atumvikana. Ubuze ko namubwiye nk'umugero utangiye kunyirukanaho n'ibibando ubu bizagenda bite. Buzira nikosa rikomeye cyane. Baze papa numve mwa. Asere ngewe bikoze bwa mbere. Yaberekeje se yari kubi. Waratinya yarangiza. Alo. None se muze. Agira ngo nkubaze. Nazanye umudamu. Ariko amere nabi shaha, amere nabi mwa. Nyine icyabaye. Umusoweho ntago uzi kwa kundi bapfumbata utwana dutoya. Bera ko ntabimenyereye cyamfumbase numva nabaye agahinda gatoya. Nabaye agahinja ntangira kurota bampetse rota banteruye rota ndi gusoba mu makariso ndi gusoba mu bibindo nuko rata mpitamunyaho ese munyaho. None se wewe ntago ariko byagenze? Oh my god. Ine ikibazo ntago ari kumunyaho ariko ngo ni imfura amashuri. Muze nawe ntayo mfura kumunyaho se ni ibintu bireze. Ayifurire cyangwa mbwire sinzagaruka. Muze nawe ngo ni nyafure mwa ntayo mfura.